Mana we, ariko ubundi kubera iki Imana yemeye komera gutya? Ngiye ubundi kuki wambyaye ukangira gutya, mama, ubizi neza ko ngiye gutya, nta nikosa nigeze nkora? Si mwana, nakugize nte koko? Sinteka, sinkora. Mama, simaze kuba mukuru? None se njye? Simfite imyaka hafi 20 n'ingahe? Ikibazo ni ikihe se? Uzi ko ntaranabikora bimwe wambujije? None se ko nabikubujije, none wari kubikora kandi Nta narabikubujije? n'umukobwa nigeze mpura nawe. Ubu ngiye kumara hafi imyaka y'ubuzima bwanjye bwose ntabwo ntigeze mbikora pe, ni ukuri. Kandi urabona amaze gukura, igihe cyose maze narageragezaga ngashakisha ngo ndebe byibura nimba nabibona, narabibuze. Nikundira udukobwa tumeze, akakobwa keza nyine k'akanyarwanda nyine kameze neza. K'utunyarwanda aya kukana. Nyine kaburungu. Kukana kari sawa, kukana kari sawa, byataye, urumva? Mama, nimba ndi muzima, uzi ko ngiye kumara amezi 3 yose nariroteraho, ntabwo. Nta soni ko umuntu w'inkumi nkawe, ubu wakagombye iyi mirimo so ari gukora, wakagombye kuba uri kuyikora. Nta soni. Ibyo mu rugo wowe birakureba? Uri nkande umbwira ayo magambo? Nimba ubabaye, yicara hasi umufashe, bitabaye ibyo usohoka ugenda. Uko bizagenda? Ibyo Bimeze rwose, ufite ikihe kibazo, man? Wowe ufite ikihe kibazo? Kuko burya byawe. Ubundi ko njyewe, ubundi imyaka yose mfite namaze nk'iki? Yashatse umugabo, yashatse umugore. Simbaruta, simbaruta. None se kubaruta nyine, Jeanne yashatse umugabo, nawe uzaba umugabo, none urashaka Umugabo wahe? Ushaka se- Umugabo wahe? Nimba ngenda ndashaka noneho kuba umukobwa noneho sasa. Ubundi nkawe bite byawe? Ubundi we bite byawe? Ahubwo Kemura kino kibazo, kemura kino kibazo, kemura kino kibazo. Mbese ubundi hagati yanyu, mureke imbabazi. Kemura kino kibazo. Ikihe kibazo ubundi hagati yanyu? Hose ikibazo se? Mbese njye mwambajije nicyo nkeneye ahubwo. Urazana, ukeneye iki se? Ukeneye Ikigo mfite miliyari gihagaze, none ngo amatuza barakuratisha amatuza. Ukaba Ubwo se uyu nguyu yakugura imodoka, yakubakira inzu, yagutwara Dubai se? Ukaba ureshya byose. Hanyuma aya mafaranga Wa mwana we, kuri iki kigo rye hari undi muhungu wigeze ubona ahinduka umukobwa? Bureka noneho njyewe mpita mbikora, noneho tunareba noneho sasa. Kandi wa mwana we, kataraza n'akataraza uzakanzanira rwose. Amava muhira. Duhagurukanye twese, amava muhira, nishima ndebye amava muhira, ah, ah. Amava muhira, ah, ah. Amava muhira. Mama. Wayikize kandi wayiki ubaye iki, wa mwana? Ubaye iki, mato? Ubaye iki? Mama. Mbona bigukomereye mu mwanya wawe, ahubwo reka ndebe hano hirya urebe iki ugiye kureba. Iki se sha, ugiye kuzana agacupa se ndakumaho byibura? Oya. Hano mu ndebe uko nza kukuzimanira. Se burya uranatetse? Oya, ndatetse. Yampaye nka data, noneho urukora. Ndatetse rwose. Sha, abagabo baragwira koko. Imirimo yose tugomba kuyiga, ntabwo tuzajya dukora umurimo umwe wonyine. Uratetse, uri koza amasahane, amasafuriya, reka sinakubwira. Erega Wongere wa mugabo nawe wa mugabo humura ntabwo. Tugiye kubikora ubwirwamo kugira sangara. Mwana we, ariko ubundi kubera iki Imana yemeye komera gutya ngiye? Ubundi kuki wambyaye ukangira gutya mama? Ubizi neza ko ngiye gutya. Nta nikosa nigeze nkora. Si mwana, nakugize nte koko? Sinteka sinkora. Mama, simaze kuba mukuru. None se njye Simfite imyaka hafi 20 n'ingahe. Ikibazo ni ikihe? Uzi ko ntaranabikora bimwe wambujije. None se ko nabikubujije, none wari kubikora kandi Nta narabikubujije? n'umukobwa nigeze mpura nawe. None se ikibazo ni ikihe? None Nuko utakoze ibyo nakubujije. Ariko ubundi uyu mwana ngewe urimo unanancanga, ndakubaza ngo ni ibiki bimeze bite? We mbwira ikibazo ufite icyo ari cyo, menye nuko Njyewe naririnze, ndifata, ndagerageza buri kintu cyose wambwiye ndacyihorera, ibintu byose ndabireka. Ndangije ubu ngubu ngiye kumara hafi imyaka y'ubuzima bwanjye bwose ntabwo nigeze mbikora pe, ni ukuri. Kandi urabona amaze gukura. Igihe cyose maze narageragezaga ngashakisha ngo ndebe byibura niba nabibona, narabibuze. Ese ko wari kujya mu Banza ncikemo gakeya. Rwose icyo kirori byaje kugenda gutya? Ikirori, ikirori hajemo ababebi batanje bari mu kazi. Bameze neza. Nikundira udukobwa tumeze, akakobwa keza nyine k'akanyarwanda nyine kameze neza. Tw'utunyarwanda aya kukana. Nyine kaburungu. Kukana kari sawa byataye, urumva? Umva nkubwire, tukiri aha tubanze, umva se, nibyo bwira uriya mwana ni njyewe, umva se, bunandye kwega uriya mwana ni njyewe ugomba, reka mbanze niyanimiye ubundi. Reka mbanze uko tubigenza. Ibiki? Ukuntu anyonga ikigo ni gutya. Wabibonye, ni gutya, ni nko mu mazi. Ni uwanjye rero uriya, niwe tuberanye. Umwana. Uriya niwe Nyagasani. tuberanye. Uba nkubwire utakongera. Ah, utajya kunkoraho. Sinjya nereta, urumva abakobwa bose baranyaga, uri kubyumva? Abantu bose baranseka. Njyewe nibwira abantu bose bakagira ibi byose barampinze. Njyewe rero ntabwo ibi ngibi nzateza. Tuza, uri muzima wowe? Reka nzi ibyo bibazo byawe. None mama, nimba ndi muzima, uzi ko ngiye kumara amezi 3 yose nariroteraho? Ntabwo ndiroteraho. Ese ntiwigeze wiroteraho? Oya nyine, igihe wambwiraga ko niroteragaho, wambwiraga ko umuntu yakuze amaze kuba umugabo atangira kwiroteraho. None ngewe ngiye kumara njye amezi angahe yose, sibyo? Kandi ntabwo nigeze mbikora, ni ukuri, nta mukobwa nigeze ndyamana nawe. None se kubera iki ntawe naryamanye nawe? Kuki ndi kubibura? Kandi umukobwa, ehe, wa mukobwa waraye iriya Solange yarambwiye ngo iyo umukobwa iyo ukwezi iyo kugeze kose ahita ajya mu mihango. Ngewe kubera iki ntarabona rero? Ndetse nawe urashaka Ntarabona kurangura umukobwa? None si imihango y'abahungu nuzi ko ari ukwiroteraho? Mbese ni buri kwezi ko abakobwa bajya mu mihango buri kwezi? Abahungu, urumva nawe ushaka kujya wiroteraho buri None kwezi? kugira ngo umenye ko ndi muzima, ndi umusore nk'abandi, ngewe n'igiki nzabikora noneho? Ntabwo twahaze, tugomba Oya, kugira we sibyo? muri filime nta kibazo. Urafata amasahane aho kugira ngo uyoze, warangiza ukaza ukabijugunyira so. Nta soni ko umuntu w'inkumi nkawe, ubu wakagombye iyi mirimo so ari gukora, wakagombye kuba uri kuyikora. Nta soni. Ibyo mu rugo wowe birakureba? Uri nkande umbwira ayo magambo? Nimba ubabaye yicara hasi umufashe, bitabaye ibyo usohoka ugenda. Uri umutaramakuru, uri igiki ku buryo uza kudutegeka nuko akazi k'iwacu mu rugo gakorwa? Ni kwa mugabo, ntuzongere kumubikira umwana, urumva? N'undi munsi, urumva? Niba umugabo ari nawe yoza ibyombo, ni akazi nako kuba umugore n'umugabo bafatanya, urumva? Ntuzongere kumubikira umwana, urumva wa mugabo? N'undi munsi nawe wa mugabo azongera kumubikira umwana, urebe uzambona, urumva? Wabyumvise? Nabyumvise. Ese mu Ariko gikoni ibiryo byahiye? Ibiryo bimeze neza, bigiye gutungana. Cyangwa utuzaniye ku meza? Ariko Mwana wanjye. Ariko ntabwo nawe yari abizi kuko abitewe N'undi n'umujinya. munsi ntazongere, urumva, kumubikira umwana. Abitewe n'umujinya n'abantu yaramusuzuguye rwose. Wumvishe? Tugiye kutuzanira ibiryo mu rugo. Icara kandi wihangane. Njyewe wongeye gusiga ngaha Gusa ku cyumba tutajyana. Njye njyana nawe. Ifi ko twayirobye twembi, ifi twayirobye twembi. Irangegera y'ibiryo irayigera. Uriya mudage tugiye kumwambuka ukuboko. Ahubwo tunamukomagura wa kintu. Nyuma ibyanjye nawe turabisubiramo. Twagiye man, witinda witinda. Uko bizagenda. Ibiti bya Rwose ufite ikihe kibazo man? Wowe ufite ikihe kibazo? Wowe ni ikihe kibazo? Uyu mukobwa atari uwacu, uyu mukobwa ni uwacu. Afite. Reka maze mubwire. Njye umukobwa yemeye. Nose. Njye ntabwo nageza njye mu myaka yose. Ese ko ntari Mu myaka yose. bukuroteshe? Ngiye. Sindi bukuroteshe, sinashobora kukurotesha. Ubwo rero sinzi nawe murari. Uze kubera iki? Njye ntabwo ndi kubyumva, wowe urabifata ukabigira ibintu biri aho ngaho. Ese uragira ngo umubwire iki nimba wowe byarakunaniye kwiteretera umukobwa, uragira ngo? Okay, noneho ma, reka nkubwire, nimba wumva yuko noneho sibyo, aha nungutse igitekerezo mama. Ubundi ko njyewe ubundi imyaka yose mfite namaze nk'ikiba nyine, mba meze nk'ikiba. Tekereza ubu ngubu n'ijerekani sinyishobora, sibyo? Nta nubwo nshoboye gutereta, Imana yanjye, sinshoboye, sindaniroteraho. Mu abakobwa bamara ukwezi buri gihe bakajya mu mihango, abandi bose baragira gute, barabona ibintu, ubanza nazanatwita. Mbona aha ngaha si Imana we! Urashaka no gutwita se? None se abandi abakobwa ko babikura, ubundi se njye nandukaniye na So ubundi? Umukobwa wakicucura nawe umaze kugira ushyushya no mu mutwe. Mama, ikibazo ni uko ntari umukobwa noneho. None se bashaka gukora imirimo ibintu by'abakobwa? Abakobwa kuki bagira amahirwe? Ibaze Jani, ntuze Jani baramurongoye, we yarashatse umugabo, ntuze Clementine Ese baramurongoye. ko yashatse umugabo, yashatse umugore. Simbaruta, simbaruta. None se kubaruta nyine, Jane yashatse umugabo, nawe uzaba umugabo, none urashaka Umugabo wahe? Ushaka Umugabo wahe? Nimba ngenda ndashaka noneho kuba umukobwa noneho sasa. Ubundi nkawe bite byawe? Ubundi we bite byawe? Sister, noneho Ahubwo sister, kemura kino kibazo, kemura kino kibazo, kemura kino kibazo ubundi. Mbese ubundi hagati yanyu, mureke imbabazi. Kemura kino kibazo. Mufite ikihe kibazo ubundi hagati yanyu? Ntuse ikibazo se? Mbese njye mwambajije nicyo nkeneye ahubwo. Urazana. Ukeneye iki se? Ukeneye? Abatindi man. Njye ikintu nkeneye none hagati yanyu, amakuru nyine yanyu ndeba amatuza njyewe. Inyana z'imbwa gusa. Ufite Amatuza niyo ukeneye se? Ukunda amatuza? Ntibikugore rwose. Nimba ari amatuza. Ntibikugore, urumva njye nakoze umubiri, ureba na tatouage n'ibiki byose, njye nakoze Uri umubiri. Oya, oya, ntabwo ibyo se. Kubibona. Nanjye ndafite sha, ibyo ni ibiki? Nimba ari n'ibyo rwose. Ibyo ni ibiki ko nanjye nyafite? Ubwo muri kurata ibiki? Uri Mwe kuyibona, uri kuyibona. Murarata ibiki? Ehe. Ibyo ni ibiki muba murata ubundi? Uko byagenda kose, uko byagenda kose. Ubu aha ni sawa. Uko byagenda kose, Ese mwabona. njyewe mfite na Ese wa papa musista, wanjye. umusista. Mbanze nkubwire sha, uwo se afite icya Aya mafaranga uri kunzana imbere, aya ngaya uyamarira. Aya nayo ubonye, aya nayo ubonye sha, aya nayo ubonye. Uzi ikigo mfite miliyari gihagaze, none ngo amatuza barakuratisha amatuza. Ubwo se uyu nguyu yakugura imodoka, yakubakira inzu, yagutwara Dubai se? Ukaba ureshya byose. Hanyuma aya mafaranga njye ubu tuzamutse hariya ruguru, aya ngaya arimo inkoko Ngaho imwe nayaguhe. na byeri Nayaguhe. ebyiri, akaba Nayaguhe, arashize. nayaguhe turebe. Ngo? Urumva, uzi kampani mfite miliyari ihagaze? Wowe nzagutwara Dubai, nzakugura imodoka, amazu yo mfite nutugeretse gusa, ariko ngo amatuza ntanagukorera, ntanagukorera. Amatuza se azakumarira iki sha? Amatuza ntacyo yagukorera, yakumarira. Ariko ndetse reka mubanze nkubwire. Yizere sha. Njyewe mfite imbaraga zo gukora, ukabyara we, mfite imbaraga zo Ntacyo gukora, ariko uzabimbwira utamfashe. Okay, nzagukoresha sha, niba ufite imbaraga zo gukora nzaguha akazi, niba ufite imbaraga zo gukora. Mwese mwese muceceke, mwese muceceke, mwese muceceke. Duceceke cyari kubancecekesha gusa. Uraducecekesha. Aka kanya. Abatindi ko namwe mutagira. Sister, sister, ubundi reka nkwereke, mbase mbanze nkwereke baby. Urumva jewe mu bantu bashobora kuguha ibyishimo, urumva ahantu hose nzakuganiriza uzaze wumva. Sister, ngwino. Utu dufaranga, dore uyu nguyu, ureba uyu nguyu, uyu, ureba uyu akina afite. Hanyuma ubu ni ubutuza gusa bw'umwambare wa Hanyuma wowe siko ni icyo ushingiyeho? Yewe. Ufite iki se muhungu? Ibikorwa, tegereza ubirebe. Ibikorwa ki nyine, ibikorwa ki? Wowe ibikorwa ushobora kubirebera byenuruka mu muryango wifashisha bikubwira. Tuza papa wanjye, urumva byenuruka mu muryango wifashisha, kandi mu buriri ngindi tayari aho ngaho. Kuba umugabo ubundi bivuga ibintu bibiri. Bivuga kuba uzi guhaha, ukaba uzi Aya magambo no kugira- ntacyo yatugezaho. None- Tuza ariko. Tugende. Tuza reka, umwana ni jyewe yahaye umwanya. Akira, Tegereza. twigendere. Tegereza umwana avuga ubwo bufaranga bwawe, ubwo Uzi ko bufaranga. ubundi ntakwiye no kuba nshiringa nawe wamushenze. Iki? Ubundi wagiye mwajya umenya aho mubarizwa sha. Ngwino twigende, ujye ureka wabashenze nk'aba ngaba. Aba se bakugeza Ntabwo ku ki? bakujyana rwose. Aba bakugeza ku ki? Ntabwo Abatindi nk'aba ngaba bakugeza ku ki? Ubwo koko uragiye Urarata amatuza, amafaranga utware arashira, amatuza yawe. Amafaranga arashira. Urarata amagambo ngo Amafaranga arashira rwose. Ikomeye. Kuvuga ngo ngewe ngo ni ibiti, ngewe ndarambiwe mama, ndarambiwe, utazagira ngo urumva. Ubu noneho reka nkwereke. Ubu ngubu noneho sinzongera n'ubwanwa. Nimba umukobwa atagira ubwanwa, nzagenda mbutwike, mfate igishirira bwose bushye, urumva? Noneho na wa musatsi, nimba n'abakobwa batabugira, byose nzabikuraho bishye, byose birangire, uri kumva? Ibintu byose ubu ngubu noneho mama, ngiye noneho kuba umukobwa. Noneho bajye baza banerete. Gutereta byarananiye abakobwa, noneho ngewe bajye, abahungu bajye baza banyiteretere. Noneho n'ikibuno nzanakizunguze, ibintu byose nzajya mbikora, urumva? Ubu noneho mama, mu minsi mike uraje ubone umukwe, urumva? Uraje ubone umukwe, ndabivuga ugaseka. Wa mwana we, kuri ikigo rye hari undi muhungu wigeze ubona ahinduka umukobwa? Reka noneho ngewe mpite mbikora, noneho uhita unareba noneho sasa. Kandi wa mwana we, kataraza n'akataraza uzakanzanira rwose. None dore.